Reka dutangire dusenga, hanyuma tuze kwiyegereza abantu, tunasoma ijambo ry'Imana. Rero dutangire dusenga. Mana nkuru, Mana ikomeye, Turagushima Yesu. Data Turaguhimbaje. Uwera wa Isiraheli, Imana yacu, Duhimbaje izina ryawe. Mwami Imana, turi hano imbere y'amaso yawe, Izina ryawe rihebuje. duciye bugufi kugira ngo dukomeze twezwe n'amaraso yawe. Ukaba uduhaye. Amaraso yawe niyo aza duhuza nawe, amaraso yawe niyo aza yeza imitima ikiraniwe. Uyu mwanya turi hano, Data, duciye bugufi kugira ngo tweze kandi udutunganye, maze turebeshe amaso y'imbabazi, uturebere mu bise by'amaraso yawe. Data, turagushimiye kuri kino gitondo cyiza, igitondo c'imigisha, igitondo twagenderewe nawe, wowe wemeye kutuyobora, ukayobora intambwe zacu kugira ngo tubashe kuba ahangaha turi. Habwa icubahiro kuko ari wowe gikwiriye. Mwana, wakoze ibikomeye kugira ngo tube ahangaha tukabasha kuzukaho. Hariho abaryamye ntibabyuka, ariko kuba twebwe twagiriwe ubwo buntu, niyo mpamvu dushimye Imana. Yesu ashimwe. Amen. Icongeyeho, niyegereje bene Data turi kumwe, bakozi b'Imana dufatikanyije umurimo w'Imana. Turi kumwe bene Data, tubahaye ikaze, mwegere n'Imana iduhana imigisha. Nanone twiyegereje na kameramani uhawe ufata amashusho, nawe turakwiyegereje ngo wegere n'Imana iduhana imigisha. Cyo nanone twiyegereje abadukurikirana bari hirya no hino ku isi, ab'Imana yagiriye neza kugira ngo babashe gukurikirana igitaramo cy'uno munsi. Namwe tubahaye kaze, turavuze ngo Imana yo mu ijuru ibahe imigisha. Reka dusome ijambo ry'Imana, urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye ab'i Tesalonike, ibice 5 n'umurongo wa 17. Haravuga ngo: "Musenge ubudasiba." Amen. Amen. Ijambo gusenga, gusenga ni byiza. Gusenga ni ukuganira n'Imana. Gusenga ni ugusabana n'Imana. Niyo mpamvu Bibiliya zitubwira ngo dusenge ubudasiba. Ni ukuvuga ngo gusenga dutegerezwa kubigira ubuzima. Gusenga bitegerezwa kutubamo, tukabishyira mu bwonko, tukabishyira mu bitekerezo, bikaba akazi kacu ka buri munsi, kuko Satani uduhiga ntaryamye, Satani ntasinzira, ntaruhuka. Niyo mpamvu natwe tudategerezwa kuryama ngo dusinzire. Nk'uko umwanditsi yavuze mu rwandiko Paul yandikiye ab'Efeso, ibice 5 n'umurongo wa 14, yaravuze ngo: "Yewe usinziriye we, ngo kanguka uzuke, Kirisito abone uko akumurikira." Amen. Ni ukuvuga ngo iyo udasenga, ubuzima bwawe buba businziriye. Rero iyo usenga uba ukangutse. Rero birakwiriye kuko umuntu wese aba maso, akaba ku izamu ryiwe, agahora asenga Imana, kuko nibyo bidukwiriye. Reka tuje mu mwanya w'indirimbo kugira ngo tuje mu mwanya wo gusenga. Igitaramo katwiyegereze muririmbyi wacu, nawe abe nk'uwivugaho, hanyuma tuje kuja mu mwanya wo gusenga. Karibu. Yesu ashimwe. Amen. Turashima Imana itugiriye neza, ikaba iduhaye kwisanga muri kino gitondo cy'uno munsi wa none. Imana ihabwe icubahiro. Amen. Ikindi kandi turanezerewe kwisanga muri uno mwanya mwiza. Twegereje abadukurikirana kandi negereje n'abavandimwe ngo mwese mwegere tubane muri uno mwanya mwiza, kandi tunahamagara Imana ngo ubwo bazadukurikirana bazagire icyo bakuyemo, kandi hazagire ibikemutse ku bwabo bw'indirimbo turirimbira aha ngaha, cyangwa se kubw'ijambo ry'Imana rivugiwe muri iki kibanza. Kuri ubwo reka turirimbe turamye Imana kugira ngo. Imitima y'abantu izongere kandi ihembuke. Yesu ni muzima muri twe, adutungishije imbabazi ye, niwe uturindira ubugingo, niwe murengezi. Yesu ni muzima, Yesu ni muzima muri twe, adutungishije imbabazi ye, niwe uturindira ubugingo, niwe murengezi. Gumana nanje, gumana nanje mutabazi, tuje kure ndagukeneye, nibura abandi bo kumfasha, Mwami tugumane. Gumana nanje, gumana nanje mutabazi, tuje kure ndagukeneye, nibura abandi bo kumfasha, Mwami, Mwami tugumane. Gumana, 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 gumana nanje mutabazi, tuje kure ndagukeneye, nimbura abandi bo kumfasha, Mwami, Mwami tugumane. Nimbura abandi we, nimbura abandi bo kumfasha, Mwami, Mwami tugumane. Nimbura abandi bose, nimbura abandi bo kumfasha, Mwami, Mwami tugumane. Nimbura abandi, nimbura abandi bo kumfasha, Mwami, Mwami tugumane. Nimbura abandi, nimbura abandi bo kumfasha, Mwami, Mwami tugumane. Nimbura abandi we, nimbura abandi bo kumfasha, Mwami, Mwami tugumane. Nimbura abandi we, nimbura abandi bo kumfasha, Mwami, Mwami tugumane. Nimbura abandi, nimbura abandi bo kumfasha, Mwami, Mwami tugumane. Haleluya! Haleluya! Genda usenge, wongere usenge, tandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, zatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Genda usenge, genda usenge, wongere usenge, tandukanye, tandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza. Haleluya! Nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Haleluya! Genda usenge, genda usenge, wongere usenge, tandukanye, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Genda usenge, genda usenge, wongere usenge, tandukanye, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Genda usenge, genda usenge, wongere usenge, wongere usenge, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Ibyo nibwira sibyo nibwira kubagirira, si bibi ahubwo ni byiza, kugira ngo mbare mu mutima w'ibizaza. Ndabakunda. Yadusanze twigaragura nk'imfata, idukuramo, iratweza, iratweza, iratubabarira. Ikiruta ibindi, yadusezeranye ubugingo. Yadusanze twigaragura. Ivata idukuramo, iratweza, iratweza, iratubabarira. Ikiruta ibindi, yadusezeranye ubugingo. Genda usenge, genda usenge, wongere usenge. Tandukanye, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza. Ndatanga we, ndatanga ingabo nishize ife ku bwawe. Genda usenge, genda usenge, wongere usenge. Tandukanye, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza. Ndatanga, ndatanga ingabo nishize ife ku bwawe. Genda usenge, genda usenge, wongere usenge. Aleluya. Utandukanye, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza. Ndatanga, ndatanga ingabo nishize ife ku bwawe. Turashima izina ryawe, Mana, turavuga gukomera kwawe. Data uwera wa Isirayeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Ntawuhwanye nawe, Mana, kandi ntawogeranwa nawe. Asante, Mwami Yesu. Imana, kuko udutanga ingabo nyinshi. Asante kuzutugwanirira, asante kuzutugwanirira, asante kuzutugwanirira, asante kuzutugwanirira, Mana. Ariko Mwami Yesu, Niwe bugingo bwacu buzima, Mana. Mwami. Mana we. Turinda nijoro. Haleluya, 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 haleluya. Ibiturusha ni byinshi. Haleluya. Ibitugerageza ni byinshi, ibiturwanya Tugenda ni tubona byinshi. imbaraga zawe no gukomera kwawe. Ariko twisanze mu buntu bwawe, twisanze mu Turaguhamagaye buntu bwawe. gitondo cya none cyangwa se aya masaha, Niyo mpamvu ugirire buri umwe wese neza. imbaraga zawe zacu. Umeze ugirire neza ubwoko Haleluya. bwawe. Dutinya, ntidutinya ibitugerageza, Mwami Imana, Haleluya. kuko turi mu rugamba. Haleluya. Kandi urwo rugamba, Mana, niwe uruyoboye, niwe urushoreye, kuko niwe. Veralitita sokine prepare deveya. Hahirwa abihanganira. Angila Mana, odime. dusengera abadukurikirana hirya no hino, Mana. Mede boliwaya. Imbaraga zawe zibasanga aho bari, Mana. Buri muntu wese, Mwami Imana, Haleluya. ikibazo kiba afite Haleluya. cyose, Mana, Genderera ibimugoye, abakurikiranye. ibimuruhije, Genderera abari hirya no hino, ibimuremereye, Mana. Mwami Imana, Bafite ibibazo ureke imbaraga zawe, Mana, Bafite ibibaremereye. zisenye Bafite imigambi yose ya ibibananiye. Satani mu buzima bwabo, Mana. Oh, babere igisubizo, Maze umuntu Mwami wese, Yesu Mana, Kristo. yinjire mu mbaraga zawe. Umuntu Amaze, wese Mwami yinjire mu Imana migisha yacu, yawe. ugenda Umuntu ugera mu wese mitima yinjire mu y'abantu, bwiza bwawe, abafite Mana. ibikomere mu mitima y'abananiwe mu Ubitsindishirize, mitima Data, yabo, Haleluya. ubagiriye neza, Mana. Abarwayi Ubagiriye batwumva, intambara. Mana, Hari abafite imbaraga zawe intambara zibasha zitandukanye. kubageraho, Mwana. Hari abafite Uburwayi intambara bwose barwaye, zinshi, Mana Mwami we. Imana yacu. Abarwaye Hari indwara zo mu abafite mitwe, intambara z'imiryango. abarwaye indwara zo mu Uri nda, inkingira. abarwaye indwara zo mu magufa, Zitandukanye. indwara Ngo imbere indwara zo n'inyuma. mu mitsi, Zigikangwa. Ariko wowe ni wowe ugenda Ikiganza cyawe kibashe kubageraho, Mana. Haleluya, haleluya. Mana, twaturiye. Asante Yesu, asante Yesu. Amaze ukababera igisubizo. Reka, Mana, ubashe kurimbura Ubera abantu indwara bose ziri mu mubiri igisubizo. w'abantu, Mana. Genderera abarwayi bose, Mana. Data we, umuco wawe wongere Ubashe ubagere. kubakiza. Abari mu bitaro, Mwami Kuko ufite Imana, imbaraga abaryamye mu zazikiza. bitanda, abadutegera, Mwami Ufite Imana, imbaraga zazikiza abaryamye mu ibimuga. mazu, indwara Ufite imbaraga zananiranye, zazikiza Mana. abarwayi Mubaganga, barwaye Data, indwara, abaganga bananiwe wewe gukira. Mwami Imana, ntiwigere Ariko wowe unanirwa, Data ukabakiza. we. Wambure Haleluya. ikiganza cyawe, Mana, Haleluya. ubashe kubakoraho. Haleluya. Maze ubagenderere, Data, babone ibisubizo byawe. Haleluya. Mana, Mana, tukorese abafite ibibazo, Haleluya. ababuze abana, Data, Haleluya. ubahe urubyaro, Data, kuko ni wowe Haleluya. utanga urubyaro, Mana. Asante Wowe Yesu. wahesheje Iburahimu Habwa icubahiro, Mana. urubyaro, Mwana. Habwa icubahiro. Kugeza hano umwana, Mana, Igitondo we. cy'uno munsi wa Nabo, none, Data, Mana, ubagirire neza, ugenderera Mana. buri umwe wese Inda zabo, Mana, ufite uzisibure, ikibazo, Mana, abona zibashe igisubizo gutwara, Mwana. mu izina ryawe Abafite Yesu, inda, Mana, mu izina bahe rya kubyara Yesu, neza, Mwami mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, kubw'imbaraga za Yesu mba zose turaguhamagaye, Mana. Umuntu wese Ngwino umugenderere, wiyerekane. ahure n'ikiganza cyawe, Haleluya. ahure n'ineza yawe, Mwana. Reka dukomeze tugutaramire, Mana. Bari hirya no hino, Mana, abadukurikira. Mwami wase Yesu, Ijambo ryawe ribashe uri kubageraho, ngabi Mana. nkingira. Ribabature, Mwami Imana, mu bubata bwa Satani, Ngo si imbere mu mwijima bari, n'inyuma. Mwami Imana, ubashe kubamurikira, Mana. Ureke Kangwa umucyo wawe na ubamurikire, Mana. Satani. Umurikire ibirenge byabo, Data, ubakure mu bubata bwa Satani, ubakure Ngo mu si mbaraga imbere z'umwijima, Mana. n'inyuma. Ubashe kubagira ibikoresho byawe, Data Gikangwa we. na Satani. Mwami Imana, tukuretse n'abera bawe, Mana. Haleluya. Urusheho kubaha umwuka wawe, bakomeze bayoborwe n'umwuka wawe, bakomeze bayoborwe nawe, Haleluya. bakomeze bagendererwe nawe. Mu izina rya Yesu. Sohoza amasezerano Mu yawe izina ufite rya ku bantu, Yesu. Data. Mu izina Abantu rya binjire Yesu. mu Mu masezerano izina rya yawe, Mana. Yesu. Abantu Mu binjire izina mu rya Yesu. muhamagaro, abantu binjire mu Buri umwe wese bwiza bwawe, Data. Kandi ukomeze Uzokurikirana uturwanye kino twebwe twese, gitaramo Mana. ufite ikibazo, Mwami Mana. Mana, nkoretse buri muntu Azabona wese, Mana. impinduka mu Uyu buzima munsi bwe. wese aho yirirwa, Mana, Azabone yirirwane nawe, igihindutse mu Mana. izina rya Umugirire Yesu. neza, Mana. Kubw'imbaraga Ineza zawe, yawe, Mana. abaryamye Kubw'imbaraga dasi, zawe, basure kandi Yesu. bagenderere, Mana. Kubw'imbaraga zawe, Guca, Mana. Mana. Kubw'imbaraga Ubashe kubagirira zawe. neza, umucyo wawe Kubw'imbaraga ukomeze zawe, utugirire Mana. neza. Ukomeze utugirire neza. Haleluya. Isi yose, Mana, Haleluya. iragukeneye, Mana. Haleluya. Imitima y'abantu Habwa ikeneye icyubahiro ijambo Kristo ryawe. wera. Imitima Habwa y'abantu icyubahiro ikeneye Kristo kumva. wera. Imatwi Habwa icyubahiro y'abantu Kristo ikomeza wera. kumve. Habwa Imitima icyubahiro y'abantu ikomeza Mana. uyihe inyota Turaguhamagaye, yo gushaka turakwinginze, ubwiza bwawe, ngwino yo wiyerekane, gushaka ngwino ukore imbaraga zawe, ibitangaza, Mana. Komeza imbaraga zawe tugutabare, zigaragare Mana. mu izina ryawe Komeza Yesu. tugirire neza, Mana. Haleluya. Turagusenze kandi twizeye imbaraga z'ubuntu bwawe, Mana. Ngaho reka abantu bose bakire Haleluya. imigisha yawe, Mana. Utembeshe imigisha yawe Mu izina rya mu buzima Yesu. bwabo, Mana. Mu izina rya ryawe, Yesu. Data. Ndetse Mwami Imana, ugenderere ibihugu byacu, Mana. Nta wundi wabasha guhagarika Haleluya. intambara muri Kongo, nta wundi wabasha Haleluya. guhagarika hirya no hino Ni wowe duhamagaye, amacakubiri Mana. ari mu bantu. Ngo wiyerekane, Imbaraga zawe zibashe kugera ku uganze bantu bose, utegeke, Mana. Amahoro yawe imbaraga aganze mu z'isuku mitima zose y'abantu. Amahoro yawe aganze zigere mu hose. bitekerezo. Amahoro Hari yawe ikibazo aganze Mana we, mu isi yose, ubikemure Mana. mu izina rya Yesu. Wamamara hirya no hino, Asante Mana. Kristo wera. Abantu bagenda bava Asante mu mitima Kristo yabo, wera. kandi utwambike Asante imbaraga, Kristo wera. tubashe kugukorera. Asante Muri Kristo buri wera. Mana. Ngaho Habwa ganza, icyubahiro Mana. Mana. Amatwi yose yatwumvise, Habwa icyubahiro Mana, Mana. ubahe umugisha. Mu izina Ngaho ganza, ryawe mu izina Yesu. rya Yesu. Tubisenze mu izina ryawe. Asante Kristo Mu wera. izina ry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Habwa icyubahiro. Amen. Amen.